iyo ntambara rero niyo ya ntambara ya nyuma kuri nta yindi ntambara izongera kuba iyi y'Uburusiya nirangira hagahita hakurikiraho ya Goge na Magoge nta yindi ntambara izongera kuba nabwo azahitabaho ijuru rishya n'isi abakoze neza dore ukuntu uwo munsi abantu nibo bazihitiramo gupfa cyangwa kurokoka dore ukuntu bizaba bimeze se ntabwo ntambara yagoke na magoko kuko nibintu bizabimeze urumva no kuvuga ngo ni satani uzaburwana n'Imana urumva no kuvuga ngo Yerusalemu nshya izaba yamanutse ivuye mu ijuru yaje hano ku isi noneho ibi bihugu bikomeye kubera ko satani urumva azagenda yobye imfurukenye zisi urumva agenda abwira Uburusiya agenda abwira Amerika agenda abwire Ubuyapani Ubushinwa ibi bihugu bikomeye kuri iyo ntambara yagoke na magoko rero ngusese ikintu bizabimeze America is ifatanya n'u Burusiya. Nemti. Inambara tse ngakura intro. Atse kunze tse ngakura intro. Let me take time to greet every person who is there. Think nizera ko meze neza cyane, cyane, cyane. Yitushime crave. Dikunga na MK director. Ubwo ni kuri zone 250 ndi kumwe na Aganze TV by'umwihariko uyu munsi ndi twambabariye koko ndi kumwe na Lucky Fire bahera ku mugabo ndi kumwe na Lucky Fire ndi kumwe na Michael Jackson wo ku isi ndetse no mu Rwanda ndi kumwe na Dusemana Emmanuel much respect to you papa much respect kubyumaze gukora watangiye baguseka bavuga ati umuntu none ninde ndi kumwe na nyina wambo ariko kamera kuri Lucky Fire ongiye kwirirwa cyangwa narabaguye gituma ariko uyu munsi nabatumiye ndetse nabashimira ko mwitabiye ubutumire bwacu yego bisaba kabisa ibintu bimeze neza kandi babona ko ingira nk'umuhanzi ubibwira urashaka gusohoka uwo BG ndamukunda cyane niwe numva kumanywa na nijoro niwe numva kumanywa sa imana itari yawe ntabwo aba ari iyawe pe mana uzaduhe imana nyinambo meze bo umunsi wa kabiri duhura nawe Why in this team? No, we want to stand. We don't. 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 We want to So, turabashimira ko mwitabiriye ubutumire bwa Zone 250. Ndetse turabashimira ko nitabiriye ubutumire bwa Aganze TV. Lucky. Haribazo byinshi cyangwa kubabaza nk'abantu muri mu rukundo. Ako mbere na mbere ko mbigeraho. Hari ibintu tugiye kuganira. Mumaze igihe kinini mu rukundo. Umunsi wende wakamba manete yako ahindiyo. Ahindiyo mbe, none uyu munsi waje nka fan. Nimbyo kabisa nawe ko bibona ndi ku cyangwa neza kabisa. Ko ubona aya ni amadorari mba nama. Ibyo banze za Dubai. None nabanje gutumira, gutumiza udukote tugezweho twaturutse hariya Dubai. Warabonye ko uri kuzamuka? Cyane kabisa. Nyuma yo kugushyira status sinjye wabikoze n'Imana ariko nyuma yo kugupostinga Lucky Fire Emmanuel sinjye watumye uzamuka kuko wari ugeze sinjye wakuzamuye papa tuze kubyumvikana ariko nanjye nashobora kuba nagira uruhare nkaguhesha amanota abiri aturutse kuri status zanjye cyangwa kugupostinga ariko nanjye nageze mu ruhare ariko sinigeze ngira uruhare mu kuzamuka kwawe reka ariko mbivuga ariko nyuma yo kugupostinga Imana yaradufashije irakuzamura uri kuzamuka cyane muri rushanwa urimo uko bukeye nuko bwije nyine amanota yanjye nyine mu bahatanira awadi agenda azamuka uko bukeye nuko bwije ariko Imana ishimwe ko ndimo kuza ku mwanya wa mbere yego Imana ishimwe kuri kuza ku mwanya wa mbere ninambo
kuba abantu bari mu rukundo ibituma badakurikirana ubuzima bw'isi muri rusange ibituma badakurikirana ibituma badakurikirana ubuzima bw'isi muri rusange dufite ikibazo cyo guhenda kw'ibintu dukurikiranye amakuru batubwira yuko biri kuva mu ntambara y'Uburusiya na Ukraine twihanganisha abantu bagize ibibazo mu ntambara y'Uburusiya na Ukraine ndetse tubasabira se dusaba ku Mana ko yarangiza iriya ntambara kuko iri gutuma ibihugu byinshi bipanika cyangwa bigira ibibazo byo kuba byafasha abanya Ukraine ndetse n'ibintu bigahenda muri rusange ndabibutsa ko ari clever reka mbanze mbibibutse Lucky tugiye kugira ikiganiro gitoya kuko ndabashimira ko mwitabiriye ubutumwa bwacu ndi kumwe na MK Director ndi kumwe na Aganze TV Aganze Po Je suis Tishime, Kaibu. In France, and the cheese. Je suis Tishime, Kaibu. The one had a hit Jarumu and by a Dior. Now in the Busuja, Papa. Ah, can go crown. No, no. If you was a Yukoniva, Muri Murkundo, Je Tishime, Kaiba, a creature on the vase of dinner, but you were saying I train. How Monori Murkundo, Monomusta. Inambogo mustari Junior ko Lucky Fire inambara y'Uburusiya na Ukraine mugahe cyo ibonaho iki urumva ibi by'intambara ya Ukraine n'Uburusiya ubundi ni intambara iboneka muri bibiri no kuvuga ngo ibi byose tugenda ducamo hari igitabo kimwe biba byanditsemo yego urumva buriya nta kibazo manini cyawe cyangwa no kuvuga ngo ko ibintu bimeze yisi yose tugenda ducamo nk'iriya ntambara y'Uburusiya na Ukraine iboneka mu gitabo cya Daniel igice cya 14 iyo bavuga umwami w'ikusi n'uw'ikasikasi baba bavuga Uburusiya bavuga na Ukraine ni ukuvuga ngo rero iriya ntambara uko ubona ibintu byahenze n'ubundi bibiliya yari yarabitangaje mbere yuko biri ibintu bigomba guhenda hazabanza icyorezo icyorezo cyavaho hakajyaho intambara n'ibintu bigahenda ariko buriya no kuvuga ngo buriya no ego ego twakomeza twakomeza komeza bizahenda niko byanditse kandi koko ni nako bigomba kugenda urabona amahanga menshi duhangayikishijwe n'ibyo kurya ibintu birimo guhenda ariko ndakubwiza ukuri urumva biriya ni ibintu tugomba gucamo kandi na nyuma y'iriya ntambara hari ibindi bizahita bikurikiraho iyo bavuga rero umwami w'ikusi baba bavuga Uburusiya Uburusiya rero ubundi Uburusiya niwe mwami w'ikusi uvuga mu gitabo muri kiriya gitabo cya Daniel igice cya 11 ni ukuvuga ngo rero iriya ntambara y'Uburusiya iriya ntambara y'Uburusiya ni ukuvuga ngo iriya ntambara y'Uburusiya urumva y'umwami w'ikusi n'uw'ikasikasi nivaho hazakurikiraho intambara ya Gogi na Magogi iyo ntambara rero ya Gogi na Magogi rero urumva ni Satani uzaba urwana n'Imana niyo ntambara izakurikiraho ariko iyo ntambara hari Yerusalemu nshya izaba yamanutse mu ijuru urumva iyo Yerusalemu nshya noneho no ku isi hazaba hari ni ukuvuga ngo Gogi azatera Magogi nk'uko tubibona muri mu byahishuye igice cya 20 intambara ya Gogi n'intambara Gogi atera Gogi na Magogi ariko iyo ntambara hari uruhare abantu benshi bazaba bahagazemo ni nayo mpamvu abantu baduteza amatwi ubwo ndabaza kuri iyo ntambara
urumva nyase njyanabyo buriya rero urumva ariko ngiyewe namuhiteye mu Rwanda saba hagase kubera ko mama wambugo we iziriya ntambara ya Gogi na Magogi ntago abasha kwisobanukira yego kubera ko intambara ya Gogi na Magogi urumva ni satani uzaburwana n'Imana urumva noneho uriya murwa uzaba wamanutse uvuye mu ijuru uriya murwa w'Imana wa Yerusalemu nshya nkuko tubona ubyahishuriye awe sheri wa ari beza koko we vuga rata babwire ariko sheri babwire babwire intambara noneho rero ukuntu bizaba bimeze rero ukuntu bizaba bimeze urumva iriya ntambara rero bizaba ari ibintu bikomeye cyane kubera ko amahanga menshi nyine ntabwo umuciye mu ijambo papa sorry cyangwa se muvandimwe Lucky Fire Michael Jackson Usemana Emmanuel basabye imbabazi ndi mu kiganiro mu mwitonze ndi kumwe na Lucky Fire na nyina wa Mbogo ndi mu kiganiro nabyohereje ndi mu kiganiro yego ntago nshatse kuvuga yuko baciye mu ijambo ndabasaba imbabazi ako shire wari kwibogeza nk'umuntu wakunze umuntu afite amafaranga turayemera ariko ari kwibebeza nk'umuntu wakurikiye amafaranga kurusha urukundo simbateranyije mu mbabarire yakunze amafaranga yawe tugera ariko noneho rero ukuntu bizaba bimeze rero iyo ntambara rero niyo ya ntambara ya nyuma buriya nta yindi ntambara izongera iyi y'Uburusiya nirangira hagahita hakurikiraho iya Gogi na Magogi nta yindi ntambara izongera nabwo hazahitabaho ijuru rishya n'isi nshya abakoze neza abakoze neza tuzahita ukuntu bizagenda dore ukuntu uwo munsi abantu nibo bazihitiramo gupfa cyangwa kurokoka dore ukuntu bizaba bimeze se ntambara ya Gogi na Magogi kuko ni ibintu bizaba bimeze urumva ni ukuvuga ngo ni satani uzaburwana n'Imana urumva ni ukuvuga ngo Yerusalemu nshya izaba yamanutse ivuye mu ijuru yaje hano ku isi noneho ibi bihugu bikomeye kubera ko satani urumva azagenda yobye imfuruka enye z'isi urumva agenda abwira Uburusiya agenda abwira Amerika agenda abwire Ubuyapani Ubushinwa ibi bihugu bikomeye kuri iyo ntambara ya Gogi na Magogi rero nkusetse ukuntu bizaba bimeze Amerika izifatanya n'Uburusiya ntabwo biba ibi ni ibintu nzi ngewe ibi biranditse kandi ni ibintu bigomba kuba wabyemera utabyemera bigomba kuba nyina wa Mbogo arashaka kabizu tugakomeza urumva iyo ntambara oya arashaka kumuha kabizu mba nabibonye ariko okay twakomeje nuko uvuga ngo iyo ntambara ya Gogi na Magogi adolfe Hitler azaba yirimo na Goliath nabo azaba yirimo niko bimeze uze gusoma sibyo usome igice cya 250 urumva bantu ba Aganze TV Hitleri agiye kuzuka Hitleri agiye kuzuka oya ni ibintu uze gusoma urumva Yesu akimanukana na Yerusalemu nshya urumva satani bazamuboha imyaka igihumbi iyo myaka igihumbi nishira rero bazamuboha urumva ubwo aza Yesu azahita azura ba Goliyati ba Adolfe Hitleri biriya bihangange byagiye bibaho cyane bikomeye ku isi noneho ikintu bazahita bakora satani azagenda afata izo ngabo zazutse agende abwira Amerika yuko igomba kwifatanya n'Uburusiya bakifatanya n'Ubushinwa n'Ubuhinde urumva bakifatanya n'ibi bihugu by'Ubufaransa Ubwongereza noneho bakajya gutera umurwa mushya wa Yerusalemu urumva uzaburi muri Isiraheli hoya ni ukuvuga ngo bavuga Yerusalemu nshya yamanutse noneho abantu nibabibona urumva igihiriri cyinshi cy'abantu bazahita bagenda bifatanye na Amerika n'Uburusiya bifatanye n'ibi bihugu bikomeye ariko icyo gihe abazajya imbere ya Yerusalemu nshya izaba yamanutse mu ijuru kuko iyo Yerusalemu nshya izaba yamanutse izaba irimo ba Dawidi irimo ba Salomo irimo ba Nowa irimo ba Aburahamu bazutse hoya ni ubwo ndakubwira ni impande ebyiri zizaba zihanze ariko abo bazutse ba Dawidi ba Aburahamu bazutse hoya abo bazutse kera barangije kuzuka Lucky aka kanya bari hehe abari mu ijuru rya mbere
turikubona ku musozo uzahanura neza we nushaka kumenya ese abo bada witumbwira abo bantu wa abo bantu abo ngabo bakera nyine batubanjirije baki reka tukane ku musozo dega tuzaza ku musozo dega tuzabiganira ariko harakantu wenda nagira ngo kugira ngo nkapfundikire kuri cyo kigano nimbo warumbwiye ngo dusoze urumva icyo gihe hazaba ari intambara ebyiri hazaba ari intambara ya guke na maguke urumva noneho uruhande ngewe nashirwange tuzaba turiho twebwe tuzaba turi kuri Yerusalemu cyamanutse ivuye mu ijuru tuzajya mu ijuru twebwe nubwo urumva tuzajya mu ijuru dusoze nubwo abantu benshi bazabona ibitwaro by'ubumara by'uburusiya na Amerika n'ubushinwa n'ubwongereza n'ubuhinde noneho abantu bahita bajya ku ruhande rw'ubushinwa n'ubuhinde n'ubwongereza kubera ko Amerika izabafatanyije n'uburusiya ariko abandi bakeya bazajya gufatanya na Aburahamu bajye kuri Yerusalemu nshya urumva iyo ntambara riri kintu izahita ikora ayo mahanga yose azatera Yerusalemu biboneka muri Zakariya igice cya 14 noneho bagitangira kuyitera no kuyata umuriro uzatuka byarangiye noneho bari katwahereza sheri wa urukundo ruganze urukundo ruganze yego urukundo ruganze so nari kishime clever ndabashimira ko mukurikiranye zone 250 ndabashimira ko mukurikiranye aganze TV Nari kumwe na MK director. Wola bola bwoski. Nari kumwe na Aganze Pro, nyiri Aganze TV. Yo man, Mr. Ewan. Mr. Ewan. Nari kumwe na Lucky Fire. Lucky Fire. Yeah. Nari kumwe na Nyuma wambogo. Turashimira ko subscribe, share. Ndetse na comment. Imana ba umugisha twatangira iki kiganiro ndetse tukigeranye no ku musozo muri iminsi turi kuba show ari umuntu mugiye kuzabona ari umuntu ugiye kuzabona mwabonye kuri channel imwe ya kabiri giye kumucishaho I think it's us nitwebwe lucky hapisa abafana bawe kuri kamera seri wa yagiye ariko by peace njyamona bagira gutya gutya Okay. Urakoze cyane kandi ukigana. Yiba again. Get to. Ewana, peace. Okay. Turashimira ku kigana mwagiranye natwe. Kabisa. Yeah, you fata ujye ba West Coast. Amagambo abiri cyatatu kuri Zone 250. Amagambo abiri kuri Zone 250. Nkunda u Rwanda n'abatubyaye nkunda amahoro ku isi hose I like peace no kuvuga ngo and I like peace no kuvuga ngo amagambo abiri kuri Aganza TV Aganza TV channel irimo kubitwika muri uyu nayo iririmbire mu kurimbe zone 250 ariko tujye turinganiza bro Aganza TV Aganza TV you are number one you are special one Aganza TV kwese hose uru wa mbere Aganza TV tuga turinganize papa zone 250 zone kutayira piesha iririmbire cecekececek zone 250 you are winner you are number one uraba higaho uraba ruta bose zone 250 kwese hose uru wa mbere uri superstar papa thank you Okay. Yes. Je suis touché mes craves, murakoze cyane kandi tushimira ko tuba twatangiranye. Murakoze cyane. Shalom.